igisobanuro ca burundu ni Imana yanga agasuzuguro ikavuga ngo kugira ngo batazongera kumva nkikwirukanyeho burundu. Hari Imana yirukana inzara iwawe burundu ukavukurya ukazasaza ntawe uvuze ngo yaburaye, yarayirukanye burundu. Hari igihe Imana ikwirukanaho icyaha ariko ikavuga ngo ni burundu, ukavuka ukarinda usaza udasubiye gusinda. Hari Imana igihe kwirukanaho ubujura nayo utoraguye batakureba ukayajyana kuri radio uti muzashake nyirayo mumubwire ko Imana yankijije burundu. Ntabwo dushaka agakiza kagateganyo, dushaka agakiza ka burundu. Ntabwo dushaka ko baguha priyave ngo urakijijwe ngo ariko ejo shaka ko yaturokoye urupfu rukora n'uyu munsi iracyaturokoka kandi izakomeza kukurokora. Ibyo nibyo mvuze burundu. Irahari yo wavuye, irahari aho ugeze, irahari naho ugiye. Ibyo bivuze kubaho burundu, ntabwo uzapfa. Kandi umva nkubwire, kadusoma ijambo ry'Imana mwari munshize mu mavuta menshi ariko nayo ni meza kandi nicyo nkundira munezero nuko icyo umwuka ashize ku mutima nicyo mvuga. Rero uheruka burundu, burundu urayiheruka. Baza madamu wawe aheruka burundu kureka kugutuka burundu. Baza umutware wawe aheruka kukureka kuguca inyuma ariko burundu. Ese nta bindi ateganya? Ese ubujura wihanye ni burundu? Ese ubusinzi wihanye ni burundu? Ese ubusambanyi wihanye ni burundu? Ese kugambana wihanye ni burundu? Cyangwa nagateganya ni bya bindi ngo tuzaba turareba ejo cyangwa banteze iminsi? Uyu mwanya Imana ivuganye nawe ngo ibasha gufata umwanzuro wa burundu ikawufata. Si wowe ufata, ushobozwa byose na Kristo guha imbaraga. Nge sindimo mvuga ibyo ukora, ndimo mvuga imirimo y'Imana. Kandi canzanye mu itorero nukubona gukora kw'Imana. Hari ibyo gukoze burundu, ikwirukaneho umwaka wa burundu, ikwirukaneho dekare. Urambaza utari ko munezero muzajya mugera ku mbuga nkoranyambaga mutwoyereho uburimiro. Ntabwo mvuye guhinga, nahoze mu modoka. Ibyo nkubwira ngibi yanyirukanyeho igicuri burundu maze imyaka 40. Urambwira utubwiye n'iki ko kitazagaruka? Umva kandi nibyo nakubwiye. Iyo ari iri kumwe nanje ikiruka, niyo turi kumwe, niyo tuzagumeza kuba. Iyo agikubise ntaho yagiye, nta ntambara yantera ubwo. Ndi kumwe n'uwankijije, uwankijije yaracahari. Sinje wirata ndarata uwankijije, sinje wirata ndarata uwamvuye, sinje wirata ndarata. Rero dukomeje gato, Imana igira ibyikwirukanaho burundu. Ntabwo naje kwivuga, naje kuvuga Imana. Fata uwo mwitero wasigaranye ukubita ikiguhagaze imbere, wigerageza urebe ko biremye. Yaravuze ngo ngiye gutestinga ndebe ko uyu mwitero nasigaranye ubutware butawushizemo, amavuta atawushizemo, imbaraga zitawushizemo. Abana babahanuzi bamwitegeye ngo katurebe kwiyariri muri Eliya nawe ikurimo. Abantu batugose bategereje kureba kwiyari barimo natwe turimo. Niyo mpamvu twaje ku rubuga tuvuga ngo ntituzapfa tuzarama. Bakristo bavandimwe, bahanuzi, abaposo, aba evangeliste, bamama, abadamu, bakobwa, muhagurukiye gukorera Imana. Nimwerekana kihishe mu mwitero mwasigara. Nimwerekana kihishe mu mwitero mwasigara. Twarawusigaranye Yerema, Defa, uyu Eliya kubita mu ikibo cyuzuriza. Uwo mwitero nimwerekane ko wagirira akamaro abapfakasi. Uyu mwitero kanguvuge, uyu mwitero mwoka byaramwe kawuvuge ku musozi Karumeli. Rero aho niho ngiye kuvugira. Lesika de Korea Eliya hageze ahuye n'abantu 800. Aravuga ati mwanshungeweho, munteye muri benshi ariko nje mbateye mu izina ry'Uwiteka Imana. Bigeze ku mugoroba acanye umuriro uraka, ababa yari birazima. Aravuga ngo icyo amavuta yanje amaze nukuzimya amavuta y'abadayimoni. Bakoze twasigaranye, bakoze bari gukora mu iki gihe, ni muzimye umuriro w'abazima, mubereho kuzimya umuriro w'abakonikoni, ni muzimye amahembe, ni muzimye ibite, ni mubikura umwitero mugerageze. Abari kanima wikwimuka. Herutse kuba n'umuhanuzi ngo agasisiro nari ntuyemo ngo karimwa abarozi benshi ngo none nimukiye mu kandi. Ndamubwira ngo abazimu biruka ibirometero 800 mu isegonda.
naho utuye bazahatura, ahubwo bahamagare muji Karumeli Green Etafika banyamatorero tugeze i Karumeli, aho kwerekana umwitero wacu kuri hejuru y'imyitero y'abakonikoni. Tugeze igihe twerekana ko umwitero dufite uri hejuru y'imyitero y'abarozikazi. Mbabwire ko abarozi nabo bafite ibyo biteye, n'abakonikoni bafite ibyo biteye. Uwo mwitero ufite nabo bafite uwundi. Ufite umwami bakagira umwami, ufite ubutware bakagira ubutware, ufite aho uvoma bakagira aho bavoma, ufite uburyo bakagira uburyo, ufite taktike bakagira taktike, ufite amasomo bakagira amasomo. Ariko icyo Imana itegereje, ikintu Daniel ategereje, ikintu Eliya hari yari ategereje, nukureba ko umwitero we wasigaranye ugikora. Twongeye kubaha ikaze inshuti za gusengerwa bari mu gihugu cyacu, abari ku migabane itandukanye y'isi. Tubahaye ikaze kandi turishimye, tuguwe neza cyane kubw'umugambi w'Imana ndetse no kuba turi kumwe n'umukozi w'Imana Pastor Munezero. Imana igumugisha. Amen. Tuguhaye ikaze hano kuri gusengerwa. Yes. Hanyuma turarekera abantu mwese mudukurikiye kandi abantu wese abari kure n'abari hafi. Data mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tugushimiye imbaraga zawe zikomeye, tugushimiye umugamba mwiza, tugushimiye ko uri Imana iturinda kandi uri Imana twitayeho. Tugushimiye ko twongeye kubona umukozi wawe. Reka imbaraga zawe ziganze nanone. Reka umwuka wera yongere. Reka icyubahiro cyawe cyongere kiganze kuri buri muntu wese. Turaritse ijuru, turaritse imbaraga z'Imana, turaritse igitinyiro cy'Imana. Uri Kristo, uri umutabazi. Turagushimye, umushigikire mu ijambo, natwe tugiye kuryumva. Abari kure n'abari hafi bagiye kumvira ijambo. Iri jambo rabera umuti, iri jambo ribakize, iri jambo rihindura ibintu. Uwiteka we kandi ubyutsa abaguye, ufashe buri muntu wese mu izina rya Kristo wa Nazareti. Amen. Bo Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Ariko ndifuza ko dukomereza aho twari tugeze ubushize, ubwo twabaganirizaga ko ku myanzuro Yezebeli yari yafashe, Uwiteka yayikuyeho burundu ndetse yirukana urupfu mu rugo rwa Eliya. Sitadireke n'ibyo bamukekagaho yabimukuyeho burundu. Hari igihe ahandafashe, hari igihe bagukekaho ikindi kagikukuraho burundu, kugira ngo abaguhiga batazabona ijambo cyongeye kukubaho. Ibigukureho burundu rero ibintu bagukekaho atari byo. Ndetse nge nkavuga ngo mu mavuta mfite n'ibyo baba bavuga ari byo, ibigukureho burundu batari babigufatiramo. Ko numva nkubwira amagambo aryoshye cyane. Niyo waba urindaye, ibukurinde bataragufata amatekwa. Niyo waba uri umujuru iki uyu mwanya wa none ukizwe bataragufata, uhindukire bataragufata. Numvisha umwuka nyinjiramo ambwira ngo nuririraho kw'ibyo bakuvuga n'ibyo bagukekaho biba byo bitaba byo. Yesaya 1:18 naho byatukura tukutuku birahinduka umweru bise na shereye. Arega wowe nubwo babuzakwica, wowe uzi ko nibyo wababariwe uhora ubigarura nta nubigaruye. Ibyo bintu uhora ugarura biragaragaza rero gupfobya amaraso ya Yesu. Icyo yerekaniwe ni gukuraho efase, guhanagura rimo ntanaguye ibintu bigaruka ari uko banditse ibindi. Ijambo nzanye ni rukurinda wari waranditseho ibyambere. Mu izina rya Yesu rikomeye rero Imana ikumpera umugisha ko Uwiteka yagiye mu rugo abwira Eliya ngo uretse no na waruzapfa wenda mu gihe kizaza, ariko kugira ngo nemeze Yezebeli ndugukuyeho burundu. Ndagira ngo ubu umukristo ufite ikintu waretse burundu, birashoboka cyane. Ufite ikintu waretse burundu, utese ndabimana nturabimana ariko uraba umwana w'Imana. Bivuze iki? Ko n'icyagaruka cyakubitwa na papa wawe, kandi papa niwe utwara abatwara. Rero Imana igohereza uvugisha bw'izina ryayo. Ese urabura eganima tefari zini uzi, ariko urabura ubutware. Uzi ko n'abazimu bagira umutware, uzi ko n'inzuki zigira umutware, uzi ko n'intare zigira umutware, uzi ko n'ingurube zigira umutware. Uzabura ubutware, ubure n'ubutware mu gikoni. Uyu mwanya nkwatuyeho ubutware, nkwatuyeho ikintu ugiraho ubutware ariko burundu. Iyi burundu nzayigarura burundu.
igisobanuro cya burundu ni Imana yanga agasuzuguro ikavuga ngo kugira ngo batazongera kumva nkikwirukanyeho burundu. Hari Imana yirukana inzara iwawe burundu ukavuka urya ukazasaza ntawe uvuze ngo yaburaye, yarayirukanye burundu. Hari igihe Imana ikwirukanaho icyaha ariko ikavuga ngo ni burundu, ukavuka ukarinda usaza udasubiye gusinda. Hari Imana igihe kwirukanaho ubujura nayo utoraguye batakureba ukayajyana kuri radiyo uti muzashake nyirayo mumubwire ko Imana yankijije burundu. Ntabwo dushaka agakiza k'agateganyo, dushaka agakiza ka burundu. Ntabwo dushaka ko baguha priyave ngo urakijijwe ngo ariko ejo shaka ko yaturokoye urupfu rukora n'uyu munsi iracyaturokora kandi izakomeza kukurokora. Ibyo nibyo mvuze burundu. Irahari yo wavuye, irahari aho ugeze, irahari naho ugiye. Ibyo bivuze kubaho burundu, ntabwo uzapfa. Kandi umva nkubwire, kadusoma ijambo ry'Imana, mwari munshize mu mavuta menshi ariko nayo ni meza kandi nicyo nkundira munezero, nuko icyo umwuka ashize ku mutima nicyo mvuga. Rero uheruka burundu, burundu urayiheruka. Baza madamu wawe aheruka burundu kureka kugutuka burundu. Baza umutware wawe aheruka kukureka kuguca inyuma ariko burundu. Ese nta bindi ateganya? Ese ubujura wihanye ni burundu? Ese ubusinzi wihanye ni burundu? Ese ubusambanyi wihanye ni burundu? Ese kugambana wihanye ni burundu? Cyangwa nagateganya ni bya bindi ngo tuzaba turareba ejo cyangwa banteze iminsi? Uyu mwanya Imana ivuganye nawe ngo ibasha gufata umwanzuro wa burundu ikawufata. Si wowe ufata, ushobozwa byose na Kristo uguha imbaraga. Nge sindimo mvuga ibyo ukora, ndimo mvuga imirimo y'Imana. Kandi canzanye mu itorero nukubona gukora kw'Imana. Hari ibyo gukoze burundu, ikwirukaneho umwaka wa burundu, ikwirukaneho dekare urambaza utari ko munezero. Muzajya mugera ku mbuga nkoranyambaga mutwoyereho uburimiro. Ntabwo mvuye guhinga, nahoze mu modoka. Ibyo nkubwira ngibi yanyirukanyeho igicuri burundu, maze imyaka 10. Urambwira utubwiye n'iki ko kitazagaruka? Umva kandi nibyo nakubwiye. Iyo ari iri kumwe nanje ikiruka, niyo turi kumwe, niyo tuzagumeza kuba. Iyo agikubise ntaho yagiye, nta ntambara yantera ubwo. Ndi kumwe n'uwankijije, uwankijije aracahari. Sinje wirata ndarata uwankijije, sinje wirata ndarata uwamvuye, sinje wirata ndarata. Rero dukomeje gato, Imana igira ibyo kwirukanaho burundu. Ntabwo naje kwivuga, naje kuvuga Imana. Ndashimira Imana. Sinaje no kuvuga abakozi b'Imana, abarwaye n'abatarwaye, naje kuvuga ngo Yesu abakize. Ntawe mparabika kuko ntawe ufite impano yo guharabikwa, ahubwo nawe ubona biza. Ahubwo nge ndababwiye ngo ndabubaha abashumba, ndabubaha abanyamadini, ndabubaha abanyamatorero, ndabubaha mwe murakizwa none, ndabubaha mwe murahindukira, ndabubaha mwe muzamutse umusozi mukaruha, muhumuru baruhura arahari, ndabubaha mwe mwari mubirimo mukagwa ubagaruye arahari, ndabubashe nubaha n'ibirara biri gusangira n'ingurube, ubakura mu ngurube niwe mvuga. Uwamenye umwana w'ikirara niwe ukumenye nawe, kandi azakubagira n'ibibyushe. Kristo Yesu aguha umugisha. Ijambo ry'Imana riravuze mu gitabo cya 2 cy'Abami ibice 2 umurongo wa 14. Yenda wa mwitero Eliya ataye awukubita amazi, aravuga ati Uwiteka Imana ya Eliya irihe? Amaze gukubita amazi yigabanyamo 2, amwe ukwayo ayandi ukwayo. Elisa hera ko arambuka, maze babana b'abahanuzi b'Yeriko we bamwitegeye baravuga bati yo tumwuka wa Eliya ari muri Elisa. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Icyo nagira ngo ngumbuze abavuga ubutumwa, nagira ngo mbabwire ngo ibi bintu turi gukoresha hari abandi babidusigiye ejo bundi, ntabwo twabihoranye. Izi mpano turimo dufite tuzisigiwe n'abahungu banyuze hano ejo bundi. Ubu butware dufite hari abana babusize, ntabwo ari twe byahereyeho, ahubwo turimo turakoresha imyitero abandi badusigiye.
ukumubona turirimba tubisigiwe n'umwana witwa Dawidi waririmbaga imyuka mibi gahunga. Mwitesha agaciro aba bana batubanjirije aho bari bataduseka, bakeneye kubona ibyo bagusigiye bikora. Bakeneye kubona ibyo bagusigiye bikora nk'icyo byabakoreye. Nerika de Baria, ubwo kubona uri bishop, hari abandi bakubanjirije, urabikesha abahaposo bitwa ba Petero, ba Yohana, bemeye kuja mu ngunguru z'amavuta akabati. Aho ubona uri hagati y'intare, uri gusimbura Danieli yazibayemo, ariko zirarekonema, ziramutinya cyane. Uko umwuka yabantumyeho, nimugaragaze ko ibikoresho muri gukoresha ari byo bakoreshaga. Eliya yari umuntu umeze nk'abo. Mwitinya intozi, abababanjirije baratwitse intozi. Mwitinya intare, abababanjirije barazinyuzeho zikazirikwa n'ijambo bavuze. Ndavuga Kristo, akozi b'Imana. Imana yongeye gukorana namwe, Imana yongeye kuvugana namwe ko uwo mwitero mufite. Dore nguyu muwambuye umuhungu witwa Eliya, uyu wawutungaga hejuru n'imvura igahagarara, uwo niwo musigaranye. Ukorema ijambo riravuze ngo awukubita amazi. Ngewe sindavuga amazi, ndavuga ko ukubita ikiguhagaze imbere. Fata uwo mwitero wasigaranye ukubita ikiguhagaze imbere, wigerageza urebe ko biremera. Yaravuze ngo ngiye gutestinga ndebe ko uyu mwitero nasigaranye ubutware butawushizemo, amavuta atawushizemo, imbaraga zitawushizemo. Abana babahanuzi bamwitegeye ngo katurebe kwiyariri muri Eliya nawe ikurimo. Abantu batugose bategereje kureba kwiyari barimo natwe turimo. Niyo mpamvu twaje ku rubuga tuvuga ngo ntituzapfa tuzarama. Bakristo bavandimwe, bahanuzi, abaposo, aba evangeliste, bamama, badamu, bakobwa, muhagurukiye gukorera Imana. Nimwerekana kihishe mu mwitero mwasigara. Nimwerekana kihishe mu mwitero mwasigara. Twarawusigaranye. Yerema, Defa, uyu Eliya kubita mu kibo, ikibo cyuzuriza. Uwo mwitero nimwerekane ko wagirira akamaro abapfakasi. Uyu mwitero kanguvugi, uyu mwitero mwoka byaramwe kawuvugi ku musozi Karumeli. Rero aho niho ngiye kuvugira. Lesika de Korea, Eliya hageze ahuye n'abantu 800. Aravuga ati mwanshungeweho, munteye muri benshi ariko nje mbateye mu izina ry'Uwiteka Imana. Bigeze ku mugoroba acanye umuriro uraka, ababa yari birazima. Aravuga ngo icyo amavuta yanje amaze nukuzimya amavuta y'abadayimoni. Bakoze twasigaranye, bakoze bari gukora mu iki gihe, ni muzimye umuriro w'abazima, mubereho kuzimya umuriro w'abakonikoni, ni muzimya amahembe, ni muzimye ibitero, ni mubikura umwitero mugerageze. Abarikanima wikwimuka. Herutse kuba n'umuhanuzi ngo agasisiro nari ntuyemo ngo karimo abarozi benshi, ngo none nimukiye mu kandi ndamubwira ngo abazimu biruka ibirometero 800 mu isogonda, naho utuye bazahatura, ahubwo bahamagare muji Karumeli, Gren, Etafika, banyamatorero, tugeze Karumeli, aho kwerekana umwitero wacu kuri hejuru y'imyitero y'abakonikoni. Tugeze igihe twerekana ko umwitero dufite uri hejuru y'imyitero y'abarozikazi. Mbabwire ko abarozi nabo bafite ibyo biteye, n'abakonikoni bafite ibyo biteye. Uwo mwitero ufite nabo bafite uwundi. Ufite umwami bakagira umwami, ufite ubutware bakagira ubutware, ufite aho uvoma bakagira aho bavoma, ufite uburyo bakagira uburyo, ufite taktike bakagira taktike, ufite amasomo bakagira amasomo. Ariko icyo Imana itegereje, ikintu Daniel ategereje, ikintu Eliya hari yari ategereje, nukureba ko umwitero we wasigaranye ugikora cyo gusa. Fata uwo mwitero urebe kugikora. Ndashimira Elisa ngo abwira amazi ngo muntangiye murabesha, hari umwitero nasigaranye. Ngo amazi aravuga ngo wawusigaranye, ariko ntabwo uri Eliya. Tuzi ko Eliya yagiye. Ngaravuga Elisa arababwira ngo ndabereka ko nubwo yagiye, ariko icyo yakoreshaga aricyo nasigara. Iyo yagikoreshaga nayo nayisigara. Metafika de Goliath. Baravuga bati wewe ufite imbwembwa, ati mfite imbwembwa ariko umwitero nta mbwembwa ugira. Baravuga bati kuri umunyaruhara, ariko atururuhara ntacyo rutwaye umwitero mfite. Murindire mureba ku mwitero nasigara. Baravuga bati nudakora, aravuga ati nukora ku manywa yihaye. Ndashimira Imana yabikoze ku manywa. Ndi kukwatura Imana ikora ku manywa. Iyo uja kwihisha mu mashamba nahe vayo ikore ku manywa.
sha mu murwa ku musozi ku mugaragaro erisanema tefika turi makia doti ure sarima tefari ya boka uwiteka y'abantu myo ko ashaka gukoresha imyitero mufite arashaka kuyikorera mukayikubita amazi akamenya ko uwo mwisigaranye ari umwitero uturuka ku Uwiteka. Rema ndashimira Imana ikimana ikoze niki nuguhumugisha umwitero wasigara ufite umwitero wasigara beka mureba zinima hari igihe usigara no mwitero ariko ntiwuhumugisha bitewe nuko ufifise imififitano sinyimivu ndavuga abayihawe n'Imana ari wafifisa agakoni ari umuntu wafifisa agakoni witwa Gehazi aragafifita aravuga ati ntiza mwana nanje maze igihe ntagaragara nka Jane ku rugamba Imana ikima umugisha rotika de boria hari igihe Imana iyima impano zawe umugisha bitewe nuko wazihahishije ariko iyo uzikoresheje mu buryo buzana abantu kuri Yesu iziha umugisha umva icyo Uwiteka agiye gukora agiye guha umugisha impano zizana abantu kuri Yesu yime umugisha impano zisabiriza zibakura kuri Yesu akoze atandukanije ibintu uvuga bikaba yategeka bigakora ngo Gehazi aragenda ageze ku ntumbi bagenda aravuga ati koko inkoni nayijanye na Imana yayimye iki umugisha defa akozaho umupfaranga aravuga ati nta mugisha baguhaye asubira yabwira Rekanima abwira Elisa Gehazi abwira Elisa ati umupfu ntabwo azazuka Elisa aramubwira ati rero umwitero Imana izuwa usigaranye yambura ikiganza gitunga he tishigikira umwitero mfite bahanuzi bakundwa ba Aposo bashumba ba Musenyeri papa wanje ndakwebera cyane aho muri mumenye ko twasigaranye imyitero y'abantu bakoreye Imana. Haleluya. Umva haji twasigaranye imyitero yasigaranye abantu twasigaranye imyitero bahereye bakoreshaga abatugose bategereje gukora kwayo bategereje gukora kwayo kandi baturiye inyuma ngo barebe akaraba tugeze ku nyanja iyi nyanja y'ibigeragezo wa musozi icyo Uwiteka abantumyeho arashaka guha umugisha imyitero mwasigara ahubwo niba wizeye ufate mu ntoki niba wizeye fata umwitero wasigaranye kuko kimwe mu bikwatsi ijambo nuwo mwitero udakora kimwe mu bituma baguhagaze hejuru nuwo mwitero udakora kimwe mu bituma bagukora mu ruhara uwo mwitero nturi gukora kimwe mu bituma bagufata amapata uwo mwitero nturi gukora kimwe mu bituma indaya zikwikubaho umwitero ntugitwika ibuka uwitwa Erema Siyakini hariya mwe Rekonema uwitwa Yosefu umwitero uri gukora muka Potifari yarahiye dukeneye ko imyitero ikora mbatangarize ko imyitero murayifite murayibitse mufite impano ariko mucana umuriro wake abazimu bamenye ko twasigaranye impano zikomeye mbifurije umugisha w'Imana mbifuje gukorana n'Imana kandi ubwo dukorana nayo kandi ubwo mukorana nayo ndabinginga ngo mudahegwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa ibasha gukora ibiruta ibyo mutekereza ishingiye ku mpano zibarimo yemwe itangazo rero itangazo ntangaye yemwe abasigaranye inkoni ya Mose nimuyikoresha inyanja ngiyi yemwe abasigaranye inkoni ya Mose nimukoreshe Irekanema dore esinima mu butayu muyikoreshe ku nyanja itukura umva kandi yemwe abasigaranye ya rekori ya Yesu muyikoreshe kuri Yorodani yemwe abasigaranye Edafikade indobani ya Petero nimurobe kuko aho turoba harahari yemwe abasigaranye ya Yohana nimubwirize nimurangurure yemwe abasigaranye Ezanima Tefa ya Petero nimuzure Tabita yemwe abasigaranye ya Paulo nimuzure Utuko icyo Uwiteka yemeye no kudapfusha ubusa abo yagiriye ubuntu icyo Uwiteka yemeye no guha umugisha abafite imyitero basigaranye n'inema bisabye iki musubire ku isoko mwirima Tefa esi hari indirimbo ivuga ngo nta mavuta mbone kwaka niyo nsorejeho nta mavuta mbone kwaka uyu wayiririmbye muzi byamubayeho yari yakije yihaye kwiyatsa
yariyakije abazimu bamwambura imyenda, ariyatsa bamwambura amapataro, ariyatsa biranga, ariyatsa biranga, ariyatsa arikunkumura honda intoki biranga, ariyatsa abagwayi banga gukira, ariyatsa imbwa ziramurigata, ariyatsa ibibembe bimujaho, ariyatsa aryamye aracuramye, ariyatsa arota izikuzimu, aranga ariyatsa, amaze kwiyatsa ariyatsa abazimu baramuhombya, ariyatsa asanga butiki isigariyeho, ariyatsa asanga imodoka imutaye epfo y'umuhanda, ariyatsa asanga abana be bari gusambana na se, ariyatsa asanga n'umugabo yamutaye, ariyatsa asanga perimiye izinzwe n'abakonikoni, ariyatsa asanga diplome ye yazingiwe mu kanyambiriri, ariyatsa asanga bifashe itako noneho, ariyatsa asanga bifashe umutwe w'uruhande rumwe, ariyatsa asanga bifashe impyiko, ariyatsa baravuze ati mwana ndahagaze nge mpa amavuta mbone kwaka, nzongera kwaka umpaye amavuta, nje nzongera kwaka umpaye amavuta, ibi byo kwiyatsa ndihagira ikigenda ngo iravuze ngo mfuko mvuganye nawe, ubwo wihanye kwiyatsa nguhaye amavuta mu kanya rero. Eda iyo wiyakije ni weho waka, iyo utiyakije haka amavuta karame nta mavuta mbonekwa. Amavuta iyo yaka esinima detika, iyo umuriro wakoze kisirikwi n'insinga ziraka, niyo mpamvu ubona n'amaboko yawe yenda gusha. Reka haka umuriro kurimo, kugira neza ko Imana yabandumyeho ngo bitewe n'agasuzuguro kabariho, bitewe n'igitutsi kibariho, bitewe n'uko ikuzimu bagusuzugura, bitewe n'uko bafashe urugo rwawe, bitewe n'uko urara mu ntozi, bitewe n'uko uduhu tw'injangwe batuguhuhiraho, ibintu ukenyereyeho, ibyo wasize ku musego, ibyo wasize mu masambu, ibyo wasize mu biraro by'inka, ibyo wasize mu misego y'imodoka, ibyo biri hasi ya vora, reba aho hasi ya vora, ibyo biri ku musego w'amatora ngo wasize akanote ngo kugira ngo ugire menshi, ibyo biri munsi y'indobo ushiramo amafaranga ngo ntamari, ibyo bituma uteka ibishimbo ukavuga ngo bitumbe byuzura ari nta birimo. Uwiteka yakuntumyeho ngo amaze kubona ko gasuzuguro yenda gukoresha umwitero ufite kandi awuha umugisha. Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, dufite imyitero twasigaye, ariko netafika intege nke zatumye idakora. Barayidusuzuguranye, barayidufekanye, barayidutukanye, barayitubikanye, turi kwiyatsabika. Uyu mwanya wa none reba uriya mwene data abazimu basuzuguye, uriya mwitero yasigaranye awukubita amazi ahagarara. Nsengeye ikintu cyose gihagaze imbere ya mwene data agikubita uriya gihure n'umwitero afite, gicike kabiri atambuke. Amazi yagiye epfo na ruguru, Elisa arambuka, abamugose baravuga ngo Imana ya Eliya iri muri Elisa, dushaka korema uriya mwene data ndamusengeye. Bavuge ngo Imana ya Petero yamusigayemo, ndasengera uriya. Bavuge ngo Imana ya Eliya niwe wayisigayemo. Bavuge ngo Imana ya Paulo niwe yasigaye kuri mwene data. Kugira neza kwawe gukorana n'imyitero dufite, twambukiraho abandi barohana, dukandagira ibyakandagiye abandi, tujye ikintu cyicekere kugira icyo kidutwara, turambike ibiganza ku bagwayi bakire, dufate inzoka zere kugira icyo zidutwara, tuvuge indimi nsha, dukore ibiruta kure cyane irima, dukore ibiturusha imbaraga, duterure ibiturusha imbaraga, twambare ibiturusha imbaraga, tubitewe n'umwitero dufite. Kugira neza kw'Imana gukorane n'abashumba, kugira neza kw'Imana gukorane n'abasenga. Uwo ari we wese uvuga izina ryawe uha agaciro umwitero yasigaranye, kandi uwo mwitero ukore mu byo dukora, uwo mwitero ukore mu kazi dukora, uwo mwitero ukorane n'abariko, abari ku ishuri umwitero ukore, abari muri biro umwitero ukore, abari mu masoko umwitero ukore. Yere gukora mu nsengero gusa, ahubwo ukore no hanze yayo, maze abatugose bamenye ko iyari muri Elisa yasigaye muri twe. Ngyambaje nizeye izina ryawe Yesu, urakoze, amen. Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu. Nasengeraga ikibitsanyo twasigaranye ngo gikore, bamenye ko dufite Imana naho ubutaha. Uwiteka bampera umugisha,
ndabakunda ndabatetesha, ndibo ndabatekera umutsima, ndabashakira n'undi nzawuzana ubutaha. Ndi umwana wanyu, ndi urubyaro rwanyu, ndi umugaragu wanyu, ndi uwanyu mwese uko munteze amatwi. Netafikade, ndi umutetsi uteka ibyo kubagaburira, kandi murye mudatanze ifeza, murye ku buntu, kuko Uwiteka avuganye namwe ngo ibi bizabagirira umumaro. Ibi bizabagiriye umumaro numara kumwemera nk'umukiza wawe, uzahamya ibyo yagukoreye. Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu, amen.